Bumwe n'abagore benshi, yemwe nta nubwo ari n'umugore n'umugore cyangwa umugabo n'umugabo. Murabizi ko ukurikije amahano, kabivuga gutyo, yagwiririye isi yo mu minsi y'imperuka, hari ahantu abantu baba bigaragambye mu gushaka gushyingiranwa n'umugore mugenzi wanjye cyangwa n'umugabo mugenzi wanjye. Ntabwo rero itegeko nshinga ry'iki gihugu ryemera ugushyingirana. Twebwe twemerewe gushyingira umugore umwe n'umugabo umwe. Ikintu cyumvikanye neza. Sinababwira ngo kino kintu naragisuzumye, ariko ndibesheje amaso yanjye, ndatekereza ko tugiye gushyingira umugore umwe n'umugabo umwe. Cyumvikanye neza. Hanyuma itegeko rigenga umuryango n'abantu naryo hari inshingano riha imiryango ishingiwe, riha umugore n'umugabo. Wasanga tuvuge nk'imiryango babaga batabana bagiye gutangira kubana ubu ngubu. Umuntu wicaye hirya niba atari umuco gushyingirwa ave kuri uyu murongo, umurongo wa mbere n'uwa kabiri ni uw'abageni. Yego, nari mbabwiye ngo dushobora gusanga muno hari couple zigiye kubana ubu ngubu, barimo batabanaga, no hari abantu baje gusezerana ariko basanzwe babana. Hari n'abandi babanaga, babaga umwe ari iwabo undi ari iwabo, bakaba bagiye kubana ubu ngubu. Abo iyo miryango irimo, mushyire hejuru turebe uko iyo miryango nyibona.